iri sahani y'ubururu n'umweru. Oya ni ibihe bintu byindi ufite bisa gutyo ubururu n'umweru? Intebe yo kwicara n'ishuka ryama. Harimo isahane, ishuka n'igihiko na brusheti. Brusheti na teremusi n'ijage n'igitanda nagisize. Noneho nuko wango giye noneho n'ishuka ryamye yanditseho Muvunyi Paul. Noneho nawe uyu munyamakuru Omindo yo moreyo pe. Uyu munyamakuru turi imbere akareba uburyo nawe nakwambitse agakanzu ka Rayon Sport kandi karakubera. Nanjye ko mberwa mbezera. Ashyiremo noneho nawe wirebere aka gakanzu ka Rayon Sport wihangane kandi nizere ko abawe tuturuka muri Amerika ubundi. Twiriwe neza muraho murakaza neza kuri channel yacu nk'ibisanzwe dusanzwe tubereka ibintu byinshi bijyanye n'ibinyabiziga ariko uyu munsi twagize amahirwe tubona umutumirwa tubona umukunzi w'ikipe Rayon Sport tubona ko ari ngombwa ko twamubazanira akagira ibintu byinshi cyangwa se ibyo atubwira ko bijyanye n'ibijyanye n'umwihariko we n'ibijyanye n'urukundo rw'ikipe ye ndetse n'ibindi. Rero ntatinze nk'ivimbye mu magambo turi kumwe nawe reka twakire amakuru. Ni meza tutarajya muri byinshi wakwibwiye abadukurikira umunsi ku wundi. Abankurikiye rero nk'ubu ngubu ugiye mfite ibyishimo byinshi. Ibyishimo ngewe birasa n'ibitego ngomba gutsinda APR ku itariki 7. Nose witeguye gutsinda ku itariki 7 hakiri igihe? Oya iriya ku bwanjye ni ibiryo byanjye ni nk'umuceri n'isosi. Ku bwanjye ubu ngubu ibyishimo ni byinshi cyane nkurikije uburyo niteguye mbese nawe urabibona. Ni ukuvuga ngo njya numirwa cyangwa se ngatangara iyo mbonye umuntu nkawe avuga ati ngi ikipe iri ku mutima biba byaravuye. Oya ntabwo ari ku mutima gusa ahubwo avuga ngo ni umubiri wose. Nkurikije uburyo jewe ikipe nyibonamo kwa kundi bavuga ngo ibintu n'ibyakurambere je namenye ubwenge kenshi na kenshi mu myaka nawe ubona mfite. Urabona ko no mu mutwe ari mutuye. Umuntu mukuru. Nuko bago jewe mu byukuri nawe mpamvu abasaza basigaye bayoboye ikipe yitwa Rayon Sport nawe imbere cyane nyine baranyemera nawe urabyumva. Nanjye ndabemera. No kuvuga rero ngo jewe icyizere ndagifite cyane ibyishimo kenshi bikunze kuba 100%. Jewe mbabonye intsinzi namaze kuyibona yo gutsinda mu kireba ikimara kumva ko bagiye. Ubwo no kuvuga rero nishimiye kubona ya Kenji TV. Nishimiye ko bagiye. Nishimiye kuba yahagera nanjye ikanzana natangariza abanyarwanda babareye. Ibyishimo mfite bireza kwa kundi umuntu agira atya agashaka umugore ari ubwanda yatarigeza kubagana. Abyajimije cyane. Nuko ngo haraka video twabonye kuri TikTok gacaracara ari ibikorwa byo kwamamaza ikipe ari ibikorwa byo kwamamaza umusaza perezida wacu w'igihugu Paul Kagame. Ubwo video njye narabonye ndavuga ati ntago nabura kuza kukureba hanyuma twumve koko ibiri ku mutima wawe. Ibintu biri ku mutima wanjye kundi we mutima nawe urabibona. Uziko misi ishize nari narashaje imburagihe ariko noneho reba imyaka nongeye kwibura wagiye mfite imyaka 19 n'igice. Uziko basubiye ubusore. Uri yamaze ku mitsinzi ya perezida wa Repubulika Paul Kagame igiye mu itakijyana wa ubwo rero byaranshimishije noneho kubitewe noneho yaba Muvunyi Paul na Batade abangarambe. Ari 19 n'izisubiye hasi n'ubwo 17 n'igice. None ikintu cyako kukubaza cyangwa se n'abanyarwanda n'abadukurikira bajya bibaza ubundi ni uwuhe mwaka utangiye kwimva muri Sport? Umva agiye mu byijukuri rwose mu byijukuri jewe nako kundi batera inda umumama ugiye kubyara. Je bambaye bakimara gutera inda mama nibwo nahise nibona muri Rayon Sport mu nda mama. None nukuvuga ngo bateye inda ari bakunda kuvuga ngo intangangabo zajyanye n'ikipe nuko byajyanye n'ikipe nuko ngo jewe ndi mu nda ya mama nahise mbyumva ko ndi umurege. Kuko noneho nangiye kumenya ubwenge kandi buryo umuntu amenya ubwenge ari mu nda yanjye. Ubwo rero nahise menya ubwenge noneho maze no kuvuka maze mama maze kumenya ubwenge nangiye kuvuka
ariko mama niwe wambyiye koko umwita nari umureye ngo mwana ngo wari umureye mbese wamba wari ukambye umuntu wagutenda muri papa wawe mbese papa wanjye yari iki ngo yari umureye mbese igikona cyari cyakabaho yego mana yabagaho ngo pantere uraza ekerere ubwo rero ntabwo ari amakipe nigeze nyibonamo ni ukuvuga ngo ubureyo bwawe ni kuva bakitera inda none se ntajya ngo ukivuka oya bagitera inda papa kimara gutenda mama wanjye none se cyagiye yajyaga ngo ubureyo burya buravukanwa ubureyo burya buravukanwa ubureyo burya ni nk'ingabire uwimana yarabuvukana akazana inda ntabusazana nawe urabyumva ikijyanye n'igihe watangiye gufana uvuga ngo igihe watangiye gufana nawe ubwawe uba wumva ko watangiye gufana utaranabaho byonyine niba uri iri gare ryanjye ngiye ku bwanjye nese uku bwawe nawe uko ubizi uzi ko kenshi na kenshi intumwa z'Imana n'ibimenyetso bigenda kenshi na kenshi ubibona ugeze ubona Bikira Mariya w'umukara mu buzima bwawe mbese Yezu Kristo umukara wowe ubwo wowe uzarebe burya n'abantu bahagarariye banaduhagarariye ntabareye niyo mpamvu uzi koko ukurikije ukareba amakipe ari mu Rwanda hari ikipe ifite ubuyobozi bwa Rayon Sports cyonyine gireba Muvunyi Paul ahagaze urebe Tadeo ahagaze urebe Ngaramba ahagaze urebe Agaconi Miro ahagaze urebe Nyambuga Paul ahagaze mbese bihangange ni guverinoma y'u Rwanda tukivuga hari ukuntu uvuze ngo igare ni iki gitekerezo wakivanye kugira ngo igare ryose ibirango kubona guturuka imbere ku ipine kugera n'inyuma ku ipine yewe ahantu hose ni ibirango bya Rayon Sports iki gitekerezo wakivanye cyangwa wabishyizeho ryari ku bwanjye ubone nuko nta mapine y'ubururu agenda kuri kaburimbo nakagombye nibura no gushyiraho ku mapine yashyiraho ubururu nukuvuga ngo igitekerezo nyine nta muntu uvuka utagira ubwenge impamvu ugiye nyine umuntu wateye inda mama n'umureyo neza ubwo mama yaterwa inda n'umureyo je singira ubwenge ni ubwenge nyine n'ubwo abareho kuko nta gikona cyagushobora cyabukura he ubu ni ubwenge bw'abareho ni ukuvuga ngo ubwo bwenge nibo bwatumye ugira ute uvuga ati n'igare ryanjye rigomba kubaho ikirango cya Rayon ubundi ku bwanjye nagagombye no kurya ibiryo by'ubururu n'umweru ahubwo ikibazo jewe ibintu bijya bintera agahinda nk'ubu mfite ifurusheti y'ubururu n'umweru agira isahani y'ubururu n'umweru oya ni ibihe bintu byindi ufite bisa gutyo ubururu n'umweru intebe yo kwicaraho n'ishuka ryama harimo isahane ishuka n'igihiko na brusheti na teremusi n'ijage n'igitanda naragisize noneho nuko ngo giye noneho n'ishuka ryamira yanditseho Muvunyi Paul n'akarusho ahubwo giye no ku munsi wo kuvana no ukagurukanye no kwitaba mbananditseho Muvunyi Paul kuko ndamwemera cyane mwemera nk'uko nemera Perezida wa Repubulika Paul Kagame ni ukuri kw'Imana ni ukuvuga ngo uwo Muvunyi Paul afite uwuhe mumaro mu ikipe cyangwa se ni iki ni umuyobozi ni iki Muvunyi Paul ni umuyobozi wa boti noneho kandi Muvunyi Paul ni umwe mu bantu ukunda abafana b'abahuriga ba Rayon Sports kenshi na kenshi iyo twabashije kubona umwanya wo gusohoka hanze y'igihugu nta mufana n'umwe atagurira resepase cyangwa se yari hanze kure atagurira passport kugenda biba byoroshye bitiye ko hari nta wundi muntu wadukorera ibintu byiza nk'uko kuva Rayon Sports yayobora ni ukuvuga ngo mu bushima mu buyobozi bwa Rayon Sports n'ubuyobozi bw'ikipe muri rusange uwo mugabo niwe hera niwe mera keretse wenda tubonye nkaba Muvunyi Paul nk'uko nka batatu cyangwa nk'abandi nk'uko tuvuga tubaduha Perezida wa Repubulika hakaza undi wa gatatu bakaba ari nka batatu mu gihugu nubwo ari wenyine ashoboye ariko n'ubundi byose arabikora ni ukuvuga ngo n'uwo Muvunyi Paul n'uwo Muvunyi Paul rero amakipe hafi ya yose uretse ko batamu amakipe dufite duhanganye ntabwo yabona Muvunyi Paul kare tukiri ku igare aka ni agace se ndi kubona ahangaha aka ni ingofero itagira buri umwe uwo ari we wese iyi ni ingofero mbese buri umwe uwo ari we wese ntabwo ashobora kuyibona iyi yambara abahuriga ba Rayon Sports ngashyire murebe itaminduka umuzungu w'umunyarwanda iyo y'imbere nanjye yinize nyambareho noneho wambaye iyo yanyaye iyo y'imbere nanjye yinize nanjye mumureye wa nyawe nawe gashyiremo nawe umureye wa nyawe ubu nta n'impamvu zo kugira ngo nibura nawe tube turi kuvugana utambaye rero wajya wandi kumwe n'igikona nawe ndi hafi noneho yo kuguha agakanzu ka Rayon Sports bitewe uko ngewe ahangaha nambaye umwenda ahangaha imbere wa Rayon Sports wanditseho Muvunyi Paul nakagombye kuguha n'agakanzu ka Rayon Sports noneho nawe uyu munyamakuru umindo yo mureyo pe
uyu munyamakuru turi imbere akareba uburyo nawe nakwambitse agakanzu ka Rayon Sport kandi karakubera nanjye ko mberwa mbezera kashyiremo noneho nawe wirebere aka gakanzu ka Rayon Sport wihangane kandi nizere ko Muvunyi Paul mukunda ndamukunda kanditseho Muvunyi Paul kabisa kashyiremo niko wanditseho kashyiremo ugakazu ni keza cyane kabisa wetse umunyamakuru nawe agutera imboni noneho abone uko buri munsi turunguka n'abanyamakuru burya turunguka urabona ko tubonye umunyamakuru nawe ufanarira ndamubonye umurebe niza ry'Imana erega burya bose nabareyo ese kubona imyenda gutya bisaba iki oya hisho umukara reka muhe undi umukara ugenda mu muhanda wa kaburimbo urabona ko noneho werewe mbaye umunyarwanda abajya bavuga ngo ngagabareye ngo nibo babyawe se urabona umukara n'ubundi wari wakubihirije ariko noneho urabona uko wari umugabo none sawa uri kubona gute urabona naberewe ntabwo aberewe n'abantu mu muhanda bemeye simberewe noneho ikintu wabwira abakunzi ba Rayon muri rusange bandi se ni icyo bababwira ku bijyanye n'uyu mukino ugiye gukurikira wajya ni ku itariki zihe uyu mukino reka tubanze bari abana abangaba ba viziyo tubanze tubahe isomo rya ruhago ariko noneho ni ukuvuga ngo biteguye ngo gutsinda ngo Rayon Sport ariko gihe icyo nabwira abafana bagenzi banjye bone bakora imyitozo yo kurepita barepita indirimbo tuzaririmbira igikona urumva ubu gihe naratangiye ubu ngubu amanywa ngiye mu kiliziya ndarepita kandi indirimbo zanjye zijyanye n'ijambo ry'Imana ndarepita nkaririmba indirimbo noneho sigaye shyiramo n'iz'igifaransa mubona indirimbo mfite ivuga ngo bienvenue urayizi usomo konta usomo trezeri ravuze akayirebye urumva icyo gifaransa gikora cyo gishobora ntacyo wapi iki gifaransa ni igikona cy'umuretwa cyuma naye ngira ngo nawe urambona iyi ni imidari bagiye banyana asipona bore smart iyi ni imidari bagiye banyana none umudari urabubona iri saha nambaye ayibonye irahenda cyose nire amadolari menshi cyane none iyi ngofero nambaye rero amadolari gura yako mana yanjye ni amadolari ku buryo nshyira mu gikarito ngashyira ku igare reba ntabwo yatwara mu ntoki ngo bikunde ingofero irahenda cyane nta kintu kijyanye na Rayon kiba cyoroshye ibintu bya Rayon byose birahenda niyo mpamvu kenshi na kenshi nawe ubibona ibintu bya Rayon Sport burya urebye ukarara mu kareba no hejuru nta kirere cy'umukara ikirere cyose burya uramutse urebye hejuru reka reba nta kibazo ndiko bibona ni ubururu n'umweru ikirere nacyo ni Rayon se yari ahantu harahenze bana ikirere ni Rayon noneho burya n'Imana nayo byitegereje n'Imana yabyitegereje ishyira ubururu n'umweru hejuru kandi ikindi cya kabiri burya niyo mpamvu bafashe umurasire ukawugira Rayon burya umurasire ni murasire wo kumurikira abariyo n'abanyarwanda bose none burya umurasire w'umukara waho ubona ntabwo baho awapi ariko baraje nishimye ibyishimo byaturutse hasi no guhana nambaye inkweto z'umukara ariko byaturutse hasi bigeze mu bururu noneho birandenga ni ukuvuga ngo nta bantu bajya baguca intege ahubwo ati wa musaza ko mbona ubugenda ibintu byose ari Rayon ubu ni wasaze hari indirimbo nkunda kuririmbira abantu abafana b'igikona ivuga ngo unkunda umuvana koko uvugisha ukuri muca mu ziko nigushye mana urandinda igikona ku itariki zirindwi mana urandinda igikona Bikira Mariya mana urandinda igikona Yezu Kristo mana urandinda igikona bahe mu banyamakuru mana urandinda igikona nkunda umufana koko uvugisha ukuri guca mu ziko nigushye mana urandinda igikona aho kuvuga ngo mana urandinda igikona ubwo niba ufite ubwoba bw'uko igikona cyakomerera nabi burya ibintu byose burya bisa n'imyuka mibi njye ku bwanjye nkurikije uburyo nkunda iki ku bwanjye igikona nkibonamo nk'umwuka mubi imbere yanjye niyo mpamvu rero byose bisaba Imana kugira ngo indinde nyine iyo myuka mibi y'igikona mbese igikona wowe ari ijambo rizima wapi ese tugiye ku bijyanye n'abafana bagenzi bawe batajya babigaragaza babifite ku mutima wababwira iki kenshi na kenshi umufana wa Rayon Sport aba arariranga nta mufana wa Rayon Sport wisha burya nta muntu wambaye ubururu n'umweru wisha wakwishaye ubururu n'umweru kandi n'umwe z'Imana arabari ntabwo byashoboka burya abantu kenshi na kenshi bakunda kwisha ni abantu b'ibikara
abandi basa n'imikara nyine abana nka kaburimbo uzarebe iguhe imvura yazarebe ukuntu burya imbwa izira kaburimbo iyo igezeho burya inyaraho uravuga ko nta murayo ujya wihisha reka kandi noneho ntabwo yihishe biriya nzu hakurya naze kuki batabashe babura urugo bushyira hasi nta hantu imbwa itazanyara burya ubururu bushyira hejuru ahantu imbwa itazashyikira kenshi na kenshi niyo mpamvu ubona bafata imikara bakayishyira muri kaburimbo ushatse kuvuga ko umukara ati kuvuga ko utafata amapine y'igare ryanjye ngo yagire ubururu yego kuko hano mapine agenda ahantu habi niyo mpamvu rero bayagira umukara usika niyo mpamvu burya ucunga n'imodoka yawe bayahaye amapine y'umukara kuko agenda ahantu habi mu byondo mu bizi kuri iyo kaburimbo burya rero ufashe umukara ukawusasa ku gitanda ntabwo ubona ko uryamye mu nzu we kugira ngo uryamye mwirinde uko ugakoresha byari aka kantu n'akabuvuzera batse ko nagize ibyago kakitura hasi kagapfa ubundi akakabuvuzera karavuga cyane ntabwo wagerageza basi niba kajorora se umunyamerika wakamaye ariko sinzi ukuntu ibyishimo byandenze kitura hasi karapfa ariko ubu ngubu mu mwanya ndatelefona muri Amerika banyohereza kandi n'abadiaspora abanyarwanda bo muri Amerika baba barabaye abadiaspora abawe tuturuka muri Amerika ubundi turutse muri Amerika wa apaye kareba karaza nawe kazi kabisa rero turaza kugakoresha turebe ibijya mbere abakunzi bawe baba muri Amerika cyangwa se baba hanze y'igihugu cy'u Rwanda wabisabira iki abisabira guhora bishimye kandi bagasabira u Rwanda rwacu amahoro n'umutekano n'ubundi tuyafite umutekano kindi nkabisabira guhora inyuma y'ikipe yabo yitwa Rayon Sport ntibazatezuke bagumye batuye hafi badushyigikire abantu muri rusange se abo bari hanze cyangwa se abanyarwanda nta kintu kijyanye n'inkunga cyangwa se bavuga ati niyo mwamfasha gutya nta kibazo ndi umufana wa Rayon wanyu akora ibishoboka byose bajya bamfasha kuko nanjye urabona imyaka ngezemo ndumva ndi gusigira abandi barumuna banjye gukora bya buri munsi ntabwo ukibasha urabona ko imyaka yanjye iri kugenda inshirana urabona kugeza ubu ngubu mfite imyaka 56 abandi mo kugenda ndi kubyina mvamo nabasaba kumba hafi nibura sinzapfe nabi si azapfa mvuka mu muryango nta muntu uvuka mu muryango wa Rayon Sport umererwa nabi bagomba kumba hafi nkungu bakandwanaho bakamba hafi mbese muri make icyo mbisabira hari abantu baba bafite amafaranga ku matelefone cyangwa se uburyo bafashamo abantu rwose uyu mureyo mwumvisha ukuntu amerewe ameze neza afite vibe ariko kugira ngo akomeze vibe cyangwa se akomeze mererwe neza nk'uko abariyo badapfa nabi ndagira ngo ndumva wabahereza nimero ari ufite n'uwo mutima akaba yakanda akanyenyeri yanjye nk'ubu akagare kaje gasigaye gakoreshwa n'umuriro iringiri singira inyonga ngo nishobore bitewe n'imyaka nabasaba nibura wakenera kugira ngo nibura ntamfashe mbona ako kagare yuko yakanda akanyenyeri nomero yanjye ni 078 55 10 595 reka tuzivuge gake gake 078 55 55 10 595 595 handitseho Nyandwi Evariste ku izina ry'irimba ryitwa Cyuma Cyuma ni izina bamaye ry'akabyiniro rya Nyabugogo bitewe no kunyonga amagare imyaka myinshi cyane ndavuga ngo akazi k'ubunyonzi wagakoze igihe kinini birangira bakwitirije izina Cyuma nangitira izina ryitwa Cyuma bitewe ko rigeze kwinjira mu ishyiramo ry'abanyonzi ninjiragamo uri umujoke ninjiramo nta karita mfite ninjiramo niyemeje guhangana nabo bakajya bankubita buri munsi bampumura igare buri munsi kugira ngo noneho ninjire mu ishyiramo ari uko ndwanye nabo bahita banyita Cyuma Cyuma rero nari kubanye kuva mu myaka 14 ngize imyaka 60 n'ingahe nitwa Cyuma izina ryitwa Cyuma nagituye Nyabugogo urumva ko rero izina yararikoranye niyo mpamvu avuga ati nubwo abafasha mwabuma kandi nizera ko mujya mubikora ubwo ufite uwo mutima nta kabuza ugomba kubikora kugira ngo akomeze amererwe neza n'ibindi biganiro tuzagenda tukenera cyangwa se tuzajya tugutumaho rimwe na rimwe uzi tuganiriza nta bantu washimira by'umwihariko se bajya bagufasha mu buzima bwa buri munsi cyangwa se banabikoze by'umwihariko ndashimira abayobozi ba Rayon Sport ariko by'umwihariko ndashimira Muvunyi Paul bitewe naho magaze ahanga mbikisha Muvunyi Paul yego ko ubufasha agenda buri munsi yamba hafi Muvunyi Paul na madamu we n'umuryango we muri make ndamushimira uko bamba hafi ubwo rero nanjye ndasaba yuko
abandi bandi batera ikirenge muke n'umugabo witwa Ngarambe KBS ni umugabo nanjye nemera n'umugabo witwa ukorana kwa ngufu bamwita Karaveri amba hafi cyane Spiriane n'abantu bamba hafi n'igare ryanjye ryapfumutse n'iyo ryapiza kabunda bamba hafi bakangurira ipine yake abo ni abagabo nemera. Okay. Namwe rero bazabashimira nimugira icyo mukora kuko umuntu ukora cyangwa se ugirira neza abandi ntakundi batamushimira. Rero ndumva twacukiriza ahangaha twishimiye kubabona, twishimiye ko mwitabiriye ubutumire bwacu ndetse n'abatubwiye ko wishimye turabashimiye kandi ufite ubutumwa bw'umuntu wampaye ahantu urabona ahantu kuba duhagaze ahangaha ntabwo wahagarara utabashije kwishyura kuko nawe haramuhenze. uyu mugabo amwita Munyaneza Emmanuel yampaye ahantu kugira ngo nibura tuhaganirire niba nanga ubutumwa kuko ni umugabo nanjye nemera afasha abantu benshi yemeje noneho ko hama nta n'ikiguzi nta n'amafaranga nyatse turahidagadura. Ni ukuvuga ngo hakorerwa ibiki ahangaha hakira amakwe bahifotoreza abageni ndi kubona amatente ndi kubona amajaride buriya mu mwanya mutoya ari n'akaboga hari abanteguriye mu mwanya mutoya ndagenda nkacakire yambwiye ati n'akaboga karahari buriya hari n'akatama n'iki ndagenda nishimye n'umuziki muto urumva ko ari umugabo ngomba gushimira cyane. Ku bijyanye n'ibiciro by'abantu bakora bafite ibirori se barahenda? Oya ahangaha ntabwo bahenda. Aha ni ahantu badahenda uko uje kose umukene bakwakira uko umeze umukire bakwakira uko umeze niba abantu mbese bafasha abantu. Okay, nk'umuntu uri kuva i Kigali cyangwa se uri i Kigali hamurangire paka ahageze muri mujyi wa Kigali abaturuka Kanombe abaturuka Kacyiru cyangwa se za Kimihurura ni ukuvuga ngo uraza ukagera aho bita ku Ruyenzi. Bigeze ku Ruyenzi wambutse Nyabarongo uraza wagera ku Ruyenzi ukazamuka agera bita kwa Musenyeri ugana Igihara. Yego ubwo uraza ukagera muri gare y'Igihara. Ugeze Igihara uramanuka werekeza Irunda ukamanuka mu kagari nyine ka Gihara nyine. Yego ubwo ngo umudugudu bawita Kabasanza. Ni ukuvuga hari ikibuga cy'umupira bahigishiriza n'imodoka ye. Hari n'ikibuga cy'ibinyabiziga bahigishiriza n'imodoka. Ubuciye ukaba rero bita kwa Joel. Ubwo ngubwo naho ngaho hafi uhita wabona itente iryoshye amaso na jaride iryoshye amaso. Turaza kuyibereka namanitse amaboko n'ahantu heza. Ni ukuvuga ngo nabona mubesha kuva i Kigali byaroroshye n'umuntu udafite ikinyabiziga ngo akozaho ikarita ku modoka ikarita imugeza Igihara kabiroroshye n'amafaranga makeya cyane 385 n'amafaranga makeya cyane kugira ngo uve Nyabugogo ugera Igihara n'ahantu hafi cyane. Urumva rero ko no kuhagera hano mukahakorera ibirori byanyu biroroshye cyane. Ndetse nawe ubaye ufite business ufite ibikorwa runaka ushaka tukwamamariza wazaduhamagara tukahagera tukakwamamariza kugira ngo abantu bagane ibyo ukora cyangwa se ubone abakiriya. Rero tutatinze ubwo rero ndumva wasezera kubariye muri rusange. Muri makeya rwose wasezera buri yasezera umuntu ugiye gupfa ahubwo nababwira nti ebara nibambe hafi none babe hafi ikipe yawe ibinyuma kandi nkazabuza cameraman akareba uburyo inyuma ye hari abantu bamwishimiye batwishimiye twese uburyo turi kuganira kandi nabo nabari baba baharebye ngo yahindukira nawe akabareba akareba ukuntu bari kutureba barishimye yababonye. Okay rero ubwo video zacu nakagaruka kandi ndabishimiye nitubakenera ntago muzadutenguha nanone. Izina ry'Imana ndabishimiye uwo muzanyenera hose azabitaba kandi murakoze. Murakoze Batimana kandi mugire amahirwe. Ugira amahoro kandi wowe na Yezu Kristo na Bikira Mariya. Murakoze cyane. Murakoze.